Imana irakoze, Imana ishimwe yongeye kutugirira neza kuri uyu munsi, Imana yongeye kuduha umwanya kugira ngo dufatanyirize hamwe amagambo y'Imana, muri kumwe na mwene so muri Kristo Yesu, Mbanza Bwite Honeste, dushimiye Imana yo se w'umwami wacu Yesu Kristo, Imana idahinduka, Imana iriho yahozeho kandi izahoraho iteka ryose. Iyo Mana ishimirwe uyu mwanya yongeye kuduha kugira ngo dufatanye tuganire ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana niryo rituma turi uko turi uyu munsi wa none. Munyemereho kugira ngo dusomere hamwe ijambo ry'Imana, Umwami Imana ashyize ku mutima wanjye, dusanga mu gitabo cya Nehemiya. Dusome mu gitabo cya Nehemiya, turahera mu gice cyaho cya kabiri, duhereye ku murongo waho ni uwa 17. Igitabo cya Nehemiya igice cya kabiri turasoma umurongo waho ni uwa 17. Nehemiya akomeza abantu ngo bubake. Mpera ko ndababwira nti, ntimureba ko tumeze nabi, ko i Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye? Nimuze twubake inkike y'i Yerusalemu, tutagumya kuba igitutsi. Mbabwira ukuboko kw'Imana yanjye uburyo kwangiriye neza, babwira n'amagambo umwami yambwiye, baravuga bati nimuhaguruke twubake. Nuko twiyungamo kugira imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. N'aya magambo ngira ngo tuganire muri uyu mwanya. Nehemiya akomeza abantu ngo bubake, kugira ngo nanjye mbabwire ijambo ryo kubakomeza, kugira ngo dukomeze twubake, dukomeze tujye imbere, dukomeze dukiranuke, dukomeze duhamye ubukristo. Nimukomeze, nimukomere, mwe gucika intege. Niryo jambo nshaka kubabwira, nkomeza abantu b'Imana, nkomeza abo turi kumwe muri uyu mwanya, babwira ngo nimukomere. Nubwo ibicantege bihari, nubwo ibidindiza bihari, nubwo abantu bakamutse batakaje ibyiringiro mu gihe gito cyane, ariko Nehemiya akomeza abantu, arababwira ati nimuhaguruke twubake. Tuvuze gato ku mateka ya Nehemiya, Nehemiya ni umwe mu bantu baje gusana Yerusalemu ubwo yari yarasenyutse. Nehemiya ngo yumvishe amakuru i Yerusalemu ubwo bene Hanani bari bavuyeyo. Uhera mu gice cya mbere niho izo nkuru zisanga. Nehemiya abaza amakuru i Yerusalemu. Buriya birakwiriye ko umukristo akeneye kumenya amakuru, kandi amakuru tuyamenya mu buryo bubiri. Ushobora kuyamenya uyumvanye bene so, ariko amakuru yizewe ni amakuru tubwirwa n'ijuru, twumva mu buryo bw'umwuka. Nehemiya bamubwira ko Yerusalemu yasenyutse, yabaye amatongo, bamubwira ko abantu baho bari gusuzugurwa. Bibiliya ijambo ry'Imana tuvuga ngo Nehemiya yagize agahinda. Ndi kugira ngo nawe ugire agahinda k'abarimbuka muri iyi minsi ya none, ugire agahinda k'abantu basubira inyuma. Nehemiya agira agahinda, arababara. Nibwo umwami yabonye Nehemiya ababaye, agiye kumuhereza. Umwami aravuga ati Nehemiya ufite icyo kibazo. Nehemiya aravuga ati nabuzwa n'iki kubabara? Aramubwira ngo Yerusalemu yabaye amatongo, abene wacu bari gusuzugurwa, abantu benshi basubiye inyuma bavuye mu byizerwa. Umwami abwira Nehemiya, turumva wifuza iki? Nehemiya ati nkugiriyeho umugisha, wanyemerera nkasubira iwacu i Yerusalemu, nkajya gusana Yerusalemu. Haleluya. Imana ishaka ko twongera gusana ahasenyutse. Abantu benshi barasenyutse muri iyi minsi ya none, abantu benshi imfatiro zabo zirarindimutse, ariko Imana ishobora byose niyongere kutugirira neza, tumere nka Nehemiya. Natwe dufate icyemezo, natwe duhaguruke tuvuge ngo dushaka gusana ahangiritse. Nehemiya yarahagurutse aza gushaka amakuru i Yerusalemu, areba ibyasenyutse byose, akora devi, areba n'uburyo azabyubaka. Burya iyo umuntu yanasenyutse mu buryo bw'umwuka, ntago wayoberwa aho hantu wasenyutse, nta nubwo wayoberwa ibintu byagusenyuye. Ahubwo niba umaze kubimenya, ufate icyemezo, wongere wiyubake, wongere wubakwe mu buryo bw'umwuka. Nibwo Nehemiya rero ageze i Yerusalemu, yahamagaye bene se ngo arabakomeza. Ndashaka kubwira ngo igihe nk'iki dukeneye abantu bakomeza abantu, dukeneye abantu bahumuriza abandi. Iyi minsi ya none abantu bafite inkuru z'incamugongo, abantu bari guca abantu intege, ariko komeza abantu bawe, kuko ijambo ryaramwe ngo nimuhumurize abantu banjye, muhumurize abantu banjye, mubabwire ibyururutse imitima, kandi mubabwire ko intambara z'i Yerusalemu zirangiye. Imana ikeneye ko duhumuriza abantu bayo, tukabakomeza. Nubwo ibyago n'amakuba bihari, ntabwo ari igitangaza, tuzakomeza tunabicemo mpaka na Yesu azarinda aza, kuko ijambo ryaramwe ngo ibyago n'amakuba bizageza imperuka, niko bitegetswe, niko Daniyeli yanditse. Ntabwo rero ibyago n'amakuba byenda kurangira, ahubwo Imana ikibikoreye duha agahenge, ikadushyiramo imiyaga kugira ngo abantu bongere bitekerezeho, ariko iminsi y'imperuka izagenda ishorana n'ibyago n'amakuba. Nehemiya nibwo yahamagaye abantu b'i Yerusalemu, arabwira ngo mbese ntabwo mureba ko tumeze nabi?
ntimureba ko Yerusalemu yasenyutse, amarembo yakaba arabaye amatongo? Nimuze muhaguruke twubake. Nehemiya aravuga ati tumeze nabi, abantu bameze nabi, abantu basubiye inyuma, abantu baretse Imana, abantu batakaje ibyiringiro kubera igihe turimo, kubera iki cyorezo, abantu bari kugira urwitwazo. Ariko Imana yacu idufashe, Imana itugiriye neza. Ndashaka gutangariza ngo tumeze nabi, abantu basubiye inyuma, abantu batakaje ibyiringiro, abantu babuze ibyiringiro mu gihe gitoya. Ariko Bibiliya ijambo ry'Imana tuvuga ngo nimuze muhaguruke twubake, tutagumya kuba igitutsi, ahubwo Uwiteka Imana Nyiringabo natugiriye neza. Imana yacu nidufashe, Imana yacu tuneshereze. Ndi kugira ngo mvugane nawe muri uyu mwanya. Nehemiya yafashe icyemezo, ava ibwami, yemera kujya kubaka. Ntago ndinjira cyane muri iri jambo uko twarivugaho byinshi, ariko Nehemiya nk'umukozi w'Imana yemeye gusiga ibyo yari afite byose, yemera gusiga icyubahiro, yemera kuza gusana Yerusalemu, yemera kuza kurwanira bene wabo. Imana yacu nidufashe. Buri icyo Imana ishaka ku itorero no ku bakozi bayo no ku bantu b'Imana, nimuze duhaguruke twubake, tutagumya kuba igitutsi, tudagumya kuba iciro ry'imigani. Imana yacu nitugirire neza. Nehemiya ngo arahaguruka, araza, arasana. Imana itugirire neza. Ariko ngo hahura n'abagabo bitwa ba Tobiya na ba Sanibalati. Buriya umuntu afashe icyemezo cya kigabo cyo gukorera Imana, ntago abura inkuru z'incamugongo n'abaca intege. Ba Tobiya na ba Sanibalati baramubwira ati ibyo uri kubaka inzu n'izibyurira zizabisenya. Buriya mu rugendo hari igihe abantu baguca intege, bakubwira ko ibyo ukora bitazashoboka, ariko humura, dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Nehemiya ngo yegeranya abantu, aravuga ati dore tumeze nabi, turiho igisuzuguriro, muze duhaguruke twubake. Tugira ngo buri muntu wese ahari, nubwo tutari guterana, ariko haguruka wubake, usane ibyasenyutse. Aho Satani yagusenye mu bugingo, uvuga uti Mana narasenyutse, Mana nkeneye kungirira neza. Nehemiya ngo ababwira uko kwiza kw'Imana kwari kuri we. Haleluya, haleluya, haleluya. Cyampa nawe ukagira uko kwiza kw'Imana ukaba kuri wowe. Nehemiya ababwira uko kwiza kw'Imana kwari kuri we. Nehemiya arahaguruka, aratangira, arubaka. Ba Tobiya na ba Sanibalati barwanya umurimo, ariko nkubwire ngo umurimo niba ari Uwiteka Imana Nyiringabo, nta muntu uzawurwanya, nta n'umuntu uzawusenya. Ipfa kuba ari Imana yavuganye nawe, ipfa kuba ari Imana ihagurukanye nawe muri uko gusana. Imana izakugirira neza. Imana yacu nidufashe, Imana itugirire neza. Nehemiya baramukangisha, ariko Nehemiya arakomeza aragenda. Nubwo ibikangisho by'umwanzi bihari, nubwo Satani kugukangisha, ariko komeza twendereye, dusane ibyangiritse mu buryo bw'umwuka. Imana dusanire ubugingo bwacu. Imana yacu nidufashe kandi Imana itugirire neza. Nehemiya arubaka Yerusalemu. Igihe cyarageze, nimusoma mu ijambo ry'Imana muzahasanga ara mu bice 4. Nehemiya abona abantu bacitse intege, aravuga ati abantu bacitse intege, umurimo ugiye kutunanira, ariko aravuga ngo nimwiyunge mu imbaraga. Imana ikeneye ko twiyungamo imbaraga, buri muntu wese agahaguruka, agasana, ugasana mugenzi wawe, nawe akagusana, nawe ubwawe ukisana aho wasenyutse. Imana idufashe. Ndi gukomeza abantu b'Imana babwira ngo nimuhaguruke twubake, tutagumya kuba igitutsi, igisuzugo kidakomeza kuba kuri twe. Nehemiya aravuga ati nimuhaguruke murwanire bene wanyu, nimuhaguruke natwe turwanire itorero, turwanire abakristo, turwanire ubugingo bwacu, turwanire umurimo w'Imana. Imana yacu nidufashe. Igihe cyarageze ba Nehemiya ngo amanywa nijoro, bamwe bagakora muri Yerusalemu, abandi bakarara ijoro babarariye. Igihe kigeze ngo bafata icyemezo cyo kudataha, barubaka Yerusalemu, barubaka, barakomeza barubaka, bahura n'incamugongo, bahura n'amagambo abananiza, ariko barakomeza barubaka. Nubwo ufite amagambo aguca intege, nubwo ufite ibicantege mu rugendo, nubwo ufite abakudindiza, nubwo ufite abakuryanira inzara, komeza wubake Yerusalemu. Haleluya. Komeza wubake Yerusalemu, kandi Uwiteka Imana ari mu ruhande rwawe. Uwiteka Imana azakurwanirira. Ba Tobiya barahari, ba Sanibalati barahari, bakubwira ko bitazashoboka, ariko humura, ibyo twibwira si byo Imana yibwira. Imana ifite umugambi mwiza ku bantu bayo. Imana ifite umugambi mwiza ku itorero. Imana ifite umugambi mwiza ku gihugu. Shaka kubwira ngo komeza wubake. Abantu bari guca abandi intege, bakababwira ngo ntago bishoboka, ariko komeza wubake. Imana yacu nidufashe. Nehemiya yahuye n'abamuca intege, Imana itugirire neza. Abandi bati Imana yaraturetse, ntago Imana yaturetse. Imana yacu irahari kandi izaza, ntizaceceka. Amarira abantu baririra imbere y'Imana, amarira abantu barira mu ngo zabo, amasengesho abantu basengera mu ngo, Imana yumva gusenga kwabo. Ndi kugira ngo dusenge Imana,
twinginge Imana yacu dufashe kandi Imana itugirire neza. Reka twinginge Imana yacu tuneshereze, kuko ari Imana idahinduka. Humura, uyu murimo ni uwa Kristo kandi Imana ikeneye ko wubakwa. Mureke twubakwe nk'amabuye mazima, twubakwe kugira ngo Imana itugirire neza, Imana idufashe. Nehemiya aravuga ati ntimureba ko tumeze nabi? Abantu bameze nabi, abantu benshi basubiye inyuma, abantu basubiye mu businzi, abantu basubiye mu busambanyi, abantu basubiye mu byo bari baravuyemo, abantu basubiye mu matiku no gusebanya n'ubugambanyi. Ariko ndashaka kugira ngo ngere uhaguruke wubake Yerusalemu, wongere wizere Kristo nk'umwami n'umukiza, wongere wizere umurimo Kristo yakoze, kuko Yesu Kristo ko yari ari ejo na n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Reka dusenga Imana. Ariko Nehemiya aravuga ati nimuhaguruke twubake tutagumya kuba igitutsi. Ubaka ubugingo bwawe, nanjye nubaka ubugingo bwanjye. Niko Imana ishaka, twese tuba inzu y'Umwuka Wera. Imana ibagire neza mu izina rya Yesu. Turagushimiye Uwiteka Imana Nyiringabo, uri Imana nyamana, uri Imana idahinduka, uri uwa mbere kandi uri uw'imperuka. Iri jambo ry'Imana yatubwiye ngo duhaguruke twubake, kuko tumeze nabi. Yerusalemu yarasenyutse, abantu basubiye mu byaha, abantu bari kwivuruguta mu byaha, ariko tumeze nabi. Ariko Mwami Imana, ijambo ryihumure yavuze ngo niduhaguruke twubake. Buri muntu wese niyongeremo imbaraga, twongere twiyubake, twongere twisane, twamaganye imbaraga z'abadayimoni ku buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Umuntu wese wumvisha iri jambo niyongera akomere, yongera asubizwemo imbaraga. Wasubiye inyuma n'umubabarire, umweze umutunganye, niwibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Urakoze, turagushimiye Kristo. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Amen.